Hanyuma ukuntu tugiye kwiga noneho tugiye kuzajya dukora test tuzatwikora kuri YouTube nyine tuyige hanyuma dusubize ushaka kubona provisoire. Icya mbere kibaza ngo umurongo uciyemo uduce ushobora kuzuzwa n'uturanga gukata tw'ibara ryera. Utwo turanga cyerekezo tumenyesha iki? A. Igisate cy'umuhanda abayobozi bagomba gukurikira. B. Ahegereye umurongo ukomeje. C. Igabanuka ry'umubare w'ibisate by'umuhanda mu cyerekezo bajyamo. D. A na C ni ibisubizo by'ukuri. Icya kabiri, amatara maremare y'ikinyabiziga agomba kuzimwa mu bihe bikurikira. A. Iyo umuhanda umurikiwe, umuyobozi akaba abasha kureba neza muri metero 20. B. Iyo ikinyabiziga gikurikiye ibindi, kikaba iyo ikinyabiziga kigiye kubisikana n'ikindi. Ubwo nyine B iravuga ngo iyo ikinyabiziga kigiye kubisikana n'ikindi n'ibindi. C. Iyo ari mu nsisiro. D. Ibisubizo byose ni ukuri. Ikibazo cya gatatu. Gatatu iravuga ngo ibinyabiziga bikoreshwa nk'amatagisi bitegerereza abantu mu nzira nyabagendwa bishobora gushyirwaho itara ryerekana ko ikinyabiziga kitakodeshejwe. Iryo tara rishyirwaho ku buryo bukurikira. A. Ni itara ry'icyatsi rishyirwa imbere ku kinyabiziga. B. Ni itara ry'icyatsi rishyirwa ibumoso. C. Ni itara ry'umuhondo rishyirwa inyuma. D. A na C ni ibisubizo by'ukuri. Icya kane, iyo nta mategeko awugabanya by'umwihariko. Umuvuduko ntarengwa ku modoka zitwara abantu mu buryo bwa rusange ni A. Kilometero 60 mu isaha. B. Kilometero 40 mu isaha. C. Kilometero 25 mu isaha. D. Kilometero 20 mu isaha. Gatanu, imburira zimurika zemeye gukoreshwa kugira ngo bamenyeshe umuyobozi ko bagiye kumunyuraho aha hakurikira. A. Mu nsisiro gusa. B. Ahegereye inyamaswa zikurura. C. Hafi y'amatungo. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Gatandatu, utugarurarumuri turi mu mbavu z'ikinyabiziga tugomba kugira ibara rikurikira. A. Umweru. B. Umuhondo. C. Umutuku. D. Nta gisubizo kirimo. Karindwi, mu mujyi no ku yindi mihanda igenwa na minisitiri ushinzwe gutwara abantu n'ibintu. Ubwikorezi ntarengwa ku binyabiziga bifite imitambiko itatu cyangwa iyo ari yo yose ntibushobora kurenga ibipimo bikurikira. Ifite imitambiko itatu. A. Toni 10. B. Toni 16. C. Toni 24. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Umunani, icyapa cy'inyongera cyerekana aho bagobokera ibinyabiziga kirangwa n'amabara akurikira. A. Ubururu. Umweru. Umutuku. B. Umweru. Umukara. Ubururu. C. Umutuku. Umweru. Umukara. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Icyenda, itara ndanganyuma rigomba gushyirwa ahakurikira. A. Ku nguni y'iburyo bw'ikinyabiziga. B.
ku gice cy'inyuma cy'ikinyabiziga se ahegereye inguni y'ibumoso y'ikinyabiziga d ibisubizo byose ni ukuri cyatumye iki cyapa gisobanura iki a iherezo ry'ibibuzwa byose mu karere ku binyabiziga bigenda b hemerewe kuhahagarara c umuvuduko ntarengwa wemewe d nta gisubizo cy'ukuri kirimo 11 iki cyapa gisobanura iki a umuyaga w'intambike b urusaku rwo mu muhanda c ikibuga cy'indege d ibisubizo byose nibyo 12 mu bimenyetso bimurika itara ry'umuhondo risobanura iki a itegure kugenda b birabujijwe gutambuka umurongo wo guhagarara umwanya muto cyangwa igihe uwo murongo udahari icyo kimenyetso ubwacyo ubwo c a na b ni ibisubizo by'ukuri d nta gisubizo cy'ukuri kirimo 13 igice cy'inzira nyamagendwa gikikijwe n'imirongo ibiri y'umweru iciyemo uduce kandi iteganye kivuga a ahagenewe guhagarara b guhagarara umwanya munini cyangwa muto b ahagenewe abanyamaguru c ahagenewe inzira y'ibinyamitende d a na b ni ibisubizo by'ukuri 14 mu gihe ikinyabiziga cyacu bakinyuzeho a tugomba kugabanya umuvuduko b tugomba kongera umuvuduko c tugomba kongera umuvuduko n'ubwitonzi d nta gisubizo cy'ukuri kirimo 15 iyo mu muhanda hashushanyijemo umurongo ucagaguye umuntu agomba a ntugomba kujya mu kindi gice cy'umuhanda b ushobora kujya mu kindi gice cy'umuhanda bibaye ngombwa c agomba guhagarika ikinyabiziga d nta gisubizo cy'ukuri kirimo 16 niki umuyobozi w'ikinyabiziga yakora mu gihe abonye icyapa kiburira cya mpande eshatu gitukura mu muhanda a hagarara utegereze amabwiriza b umuyobozi w'ikinyabiziga agomba kugabanya umuvuduko ateganya icyo icyago imbere ye umuyobozi w'ikinyabiziga agomba kugabanya umuvuduko ateganya icyago imbere ye c kukireka ukagumana umuvuduko ufite ugakomeza d hagarara kuri iki cyapa cya mpande eshatu mbere yo gukomeza 17 icyapa kivuga icyerekezo gitegetswe kigizwe n'ikirango cy'ibara a umweru b umutuku c ubururu n'ikirango cy'umweru d umukara 18 iyo umuhanda ugabanijwemo ibisate bibiri kandi ugendwamo mu byerekezo byombi umuyobozi abujijwe a
kugendera mu gisate cy'iburyo b kunyuranaho c kugendera mu gisate cy'ibumoso d ibisubizo byose nibyo 19 utureba nyuma dukoreshwa a kwireba b kugenzura ibigendera mu muhanda inyuma c kureba abicaye inyuma d ibisubizo byose ni ukuri 20 nihehe byemerewe kunyuranaho mu nzira y'icyerekezo kimwe a ku gisate kiri ibumoso bw'umuhanda b kunyuranaho ntibyemerwa c ku gisate kiri iburyo bw'umuhanda gusa d ku gisate cy'ibumoso cyangwa iburyo aha murakoze ubwo muzamusubiza muce muri comment.